ikindi nge nangaga barukore cyane abantu ntari busabe imbabazi rwose bo nk'abagabo nafungiranye mu marogi ari abapasiteri nkabafungiranamo imyenda yabo nkayishyira abagore babo bone simba mwakoze guhitamo mu mateleviziyo yose mugahitamo Ihumure TV. Tubafite byinshi bitandukanye, none uramenya ubuzima budasanzwe bw'umutumirwa wacu uyu munsi. Ese ninde turaganira iki? Tudatinze munyemerere dutangire tumwakira, aratangira twibwira se turi kumwe nande, ninde amazina yawe? Amazina yanjye nitwa Umukiza Laurence. Umukiza Laurence ni muntu ki? Yavutse ryari? Asi afite ababyeyi? Ubuzima bwe n'ubuhe? Ubuzima bwanjye ababyeyi ntabo mfite abana batanu, mama w'abana batanu, nkaba naravuye ku izina rya mama w'abarasita. Ubu ngubu abantu benshi abanzi banyitaga mama w'abarasita, ariko ubu ntabwo nyitwa mama w'abarasita, ubu sigaye nitwa mama w'abana. Ni mama w'abana, murabibona ameze neza, ari gushima Imana. Ariyo mpamvu tugiye kumwakira mu mwanya muto cyane, akatwereka mu byishimo, aturirimbira akaririmbo. Hawe ikaze. Iyo ntekereje neza Yesu yangiriye, iyo nibutse urukundo Yesu yankunze, numva mbuze icyo mvuga, mbona mbuze icyo nkora, nabura uko mbigenza nkavuga ngo Yesu ushimwe. Ibagenzi muze dusange Yesu, idusiga ibibi itujye mu byiza, ikibi n'ukwibagirwa yakugiriye neza, akaga n'ugusuzugura uwari kugukiza. Bagenzi tureba abakobwa b'Imidiyani, iyo bibagirwa ineza Mose yabagiriye. Mose ntiyari kuba akibonye icumbi, umwe muri bo nawe ntaba yarabonye umugabo. Turebera Ahabu nubwo yari maraya, guca bugufi byatumye harokora umuryango. Ibagenzi muze dusange Yesu, idusiga ibibi itujye mu byiza, ikibi n'ukwibagirwa uwakugiriye neza, akaga n'ugusuzugura uwari kugukiza. Turebera Ahabu nubwo yari maraya, guca bugufi byatumye harokora umuryango. Bagenzi turebe nk'Umusamariya, yasize ikibindi akajya kuvuga ibya Yesu. Tumere nka Magadalena utirengagije ko Yesu yamukijije abadayimoni. Tumere nka Mariya utaribagiwe ko Yesu yamuvuriye umuvandimwe we. Niba wowe Yesu ataragukoreye ibyo, uraryuka mbaruka rya mutarabibonaga. Ibagenzi muze dusange Yesu, idusiga ibibi tujye mu byiza, ikibi n'ukwibagirwa uwakugiriye neza, akaga n'ugusuzugura uwari kugukiza. Wow, ngakaga kwari ugusuzugura uwari kugukiza. Nishimwe afite ari mpamvu byamuteraga kuririmba akaririmbira Imana. Iyi iracyari Ihumure TV, ngende tuyishimire Raymond. Laurence, wavukiye hehe? Wavukiye mu muryango w'abana bangahe? Wavukiye mu buzima bumeze gute? Dusangize kuri ayo mateka. Murakoze. Navukiye Nyamata mu Bugesera, ahitwa mu mudugudu wa Musagara. Icyo gihe hitwaga menya ko ariko n'ubundi hitwaga, navukaga ku mugabo witwa Dusengeyezu Viseni. Ndumva mama we izina nibuka hari rimwe Jacqueline.
mama navutse mbona papa ari we mfite n'undi mama utarambyaye ariko nyine ubwo ni mama wundi na mukuru wanjye. Ubwo urumva papa yari afite abana 6 ngendo wa kabiri. Nge navutse rero nakuze numva ko bantwaraga mu ikarito kubera narwaye bwaki. Mama yarantaye, nari mfite papa mwiza cyane na mama mwiza cyane ariko bambyaye baratandukana. Mu gutandukana rero papa yanga kunjugunya kuko nari meze nabi cyane. Izina ryanjye icyo gihe ndi uruhinja banyitaga Rupfu. Mu kunyita Rupfu rero papa yajyaga ntwara mu ikarito wenda ubwo akajya kumvuza wenda hari bamwe bambwira ko yagiraga ngo adasanga banjugunye, abandi bakambwira ko nyine yankundaga, simbizi. Intambara yabaye mfite imyaka 7 niga mu mwaka wa mbere. Ubwo ntago papa wanjye na mama wanjye nongeye kubabona. Ubwo mu ntambara nyine bandasiye ahantu ku mugezi, barandasa cyane mera nabi mu nda, ariko ndashima Imana ko icyo gihe napfuye ndacyariho. Majije gukura rero nakuze mu buzima bwanjye bwa gipfubyi. Nyuma y'intambara narongeye ndiga mu wa mbere, niga mu mwaka wa mbere gusa. Naje kuva rero mu cyaro njya mu mujyi wa Kigali, njya gucuruzamo amashashi mu mujyi wa Kigali. Nacuruzaga amashashi Nyabugogo mu mujyi, nabona abantu babakire nkabatwaza gutya. Naje kubona umumama mwiza cyane wari wo mu Bugesera nawe ahantu hitwa Intarama, aza kunjyana, yitwaga Mama Josiane. Aje kunjyana kuko nari maze kumenyera ubuzima bw'uburara, ntago nemeye kwiga ahubwo naramutorotse. Njyana n'umukozi wacu wadukoreraga aho ngaho mu rugo, njyana iwabo Kibungo ahantu hitwa Kabarondo mu Rutagara. Bajya kuma bamihene nkajya ndagira ihene mu ishyamba. Igihe kigeze rero ndongera nza gucika ngaruka i Kigali. Ngarutse i Kigali natangiye gukora akazi ko mu kabari ndi umwana. Natangiye kunywa itabi mfite imyaka 13 kubera ko nari mfite igikuriro cyane. Nanyweye inzoga cyane kubera ko abantu bamvuraga najyaga numva hari umugabo witwa Ruwi wamvuye, sinzi ahaba ariko mu kwizera kwanjye mba numva ariho. Imana imbabariye wenda kazanumva iyi message yanjye, yazambabarira wenda nkazamubona. Ubwo nakuze ngewe nzi ko ntazabyara kandi nzi ko ntazabonana n'umugabo. Umugabo aramutse mbonanye nawe napfa. Nakuze nkunda kurwana cyane, nkunda kwikinisha. Nakunze kureba, nabanje kureba ama video yo kwikinisha, narabikundaga cyane. Nkabona ukuntu abakobwa babigenza nkumva ibyo biranejeje. Ibyo nza kubireka noneho mbona nkareba ama video y'abakobwa bakora ibintu byaba n'ibyo nyine nanjye mbari byo nigiramo, kuko numvaga ko nta mugabo n'umwe ngewe nzongera kubona. Nararwanaga cyane rero igihe kiragera nza guhura n'umusore witwaga Harerimana Jean Marie. Byabaye rimwe gusa ukuntu mbambaye umugore mbona ndatwise. Mazije gutwita ubuzima bwarangoye cyane, njya iwabo mu cyari Cyangugu, njya kubyarirayo. Maje kubyarirayo urumva itabi ryo nakomezaga ndinywa cyane n'umugi n'inzoga. Kuza kubana n'umugabo birangora. Nakundaga boîte cyane, nkakunda boîte cyane, ariko igihe cyose majije kubyara nkatangira kujya numva ijwi ry'Imana n'ijwi rya Satani. Noneho naba mfite itabi gutya n'icupa y'inzoga, nkajya kumva nkumva ijwi rituje riraje ati mwana wanjye uri kwiyicira iki ko nakurinze kandi ko ngukunda. Imana nkahita nyibwira ngo zibaho kagira utenyoko. Nkumva Satani akubise igitwenge nka hariya n'urujwi runini. Uko byenda kose ntago wayoberwa ijwi ry'Imana n'ijwi rya Satani. Nawe nkamubwira ati nawe kagira utenyoko. Ubwo yabaga mbwiye ngo rega uwo mugabo ni umugome, Imana ni ingome. Narangiza ako kanya nyibivuga gutyo nkahita mbona umusaraba imbere yanjye uri kujojoba amaraso.
kubera ko igikomeza mbabare muco mu ijambo gatoya ese kugira ngo utangire kwiga izo ngeso nuko wari warabikuranye cyangwa hari ahantu wabikuraga dusangize kuri ubwo buzima? njyewe nakuze nihebye ubundi mu buzima bwanjye, ntago nakubwira ngo nuko nabonaga nk'abana bose icyo gihe twanyweraga itabi hamwe mu mujyi, abenshi sinjya mbabona ariko hafi ya bose barapfuye. ubwo rero nkakura numva, kuko iyo nanywaga itabi ntago natekerezaga ko nta mama mfite cyangwa nta papa mfite, nkumva ibyo bintu ni byiza cyane. nize ku ngufu kugira ngo njye ndwana gusa hatazagira umuntu unyiyenzaho gusa. ubwo ngeze mu gihe cyo kumva Imana imvugisha na Satani, nabona uwo musaraba nkatangira kurira cyane, nkavuga ngo rata wowe Yesu uri mwiza, kuba nyiriho ratanu kubera wowe wamfiriye ku musaraba, naho cy'Imana na cya Satani byose ni bibi, rata wowe urankunda. ubwo abantu bambona urumva banyitaga umusazi. nk'icyo gihe ubwo nari ngize abana babiri, umwe yitwaga Jovanes, undi yitwa Valente, ari agahinja. n'ubundi kuko nakundaga buwate, urumva umugabo kubana nawe nahoraga ndwana nawe, njye naramubwiraga ni njyewe rero nigiriye he muri buwate. icyo gihe nari mwiza cyane, njye nakuze ndi umukobwa mwiza. none ubwo urumva nagera muri buwate naza ubumva rimwe yaranyemereraga, ubundi nkagenda tujyanye, ubundi nkagenda nijyanye. ubwo urumva kenshi narazaga twahoraga turwana. noneho nari maze no kumenya ko noneho nanaryamanye n'umugabo nta kibazo nagira. nyemerera ubwira abakurikiye Humure TV uburyo wahuye n'umugabo wawe. uburyo twahuye, umugabo wanjye twahuriye mu kabari, twahuriye muri buwate, nta handi hantu twahuriye. ubwo nyine nkunda gutyo, nuko byagenze. ubwo rero icyo gihe byabaye ngombwa yuko mureka ndamanuka njya mu cyaro, mba nkugiye mu cyaro, kubera ko nta kandi kazi nari nzi gukora usibye ako gukora mu kabari gusa. byabaye ngombwa ko nashaka akazi ko mu kabari. noneho kuko iwacu ku Gahembe bose bazi ko ndi umusazi, ntawe ari kumpa akazi. nakundaga kurwana cyane, sinzi ukuntu namanutse njya ku rusengero rw'ababatisita ndi umwana, niho mu babatisita ndi umwana nasengeyemo gakeya, ndirimba muri korali y'abana icyo gihe yitwaga Intama za Yesu. ndangije sinzi ukuntu namanutsemo gakeya, mpageze mbona bararirimba, numva ni byiza, naye ndavuga ni uwajyamo hano. ndavuga ni nanjye ndakijijwe, urumva ko bose bari banzi ni iwacu, ndakijijwe nanjye mumfate munkire no muri korali. bahita ati Mukiza arakijijwe, barishima koko bankira muri iyo korali. ariko namazamo amezi 3 yonyine mpita nisubirira i Kigali. majije gusubira i Kigali rero, akabari ka mbere nakozemo ndumva ari aka hepfo mu Gasyata. ubwo natangiye gusambana bihagije, ndasambana bihagije, ndasambana noneho nkakora ndiba nkarwana. noneho igihe kiragera, muri icyo gihe mpita njya Uganda, kuko abo basaza wanjye tuvukana kuri mama na mama wabo babaga Uganda, niho babaga, niho n'ubu baba, niho bari baragiye. noneho ngeze Uganda nsanga hari ubuzima bwiza cyane ku bakobwa b'indaya. noneho najya ku muhanda aho nge kuko abo basaza wanjye babaga mu cyaro, ngewe niyizira Kampala, twajya mu mujyi, ubwo abagabo bakarwana, bari kundwanira nkatahiraho nta mugabo mbonye. noneho mugenzi wanjye umwe arambwira ati rero Laurence, ibi ntabyo, inaho udafite imiti ntago wagira gute, ntago wabona umugabo. ndangije ndamubwira noneho nyereka imiti bayishaka gute, anyereka ukuntu ngomba gushaka imiti, ajya kunyereka kuyahira, ntangira nyahira, anyereka aho ngomba kujya kuyizana, iyo kwisiga, iyo koga, n'ibyo kuvuga. noneho arangije arambwira ati ubu ndamubona ari kunywa inkono y'itabi, urumva nge nanywaga urumogi, nkanywa intore, nkakunda icyatsi cyitwa mayirunge cyane kuko naragikundaga cyane. noneho arambwira ati impamvu ndi kunywa igikamba ndi umwana ntacyo uzi, uyimenye nayo wakinywa. ndavuga ati mbwira. ubu iki ngiki ndakinywa
mpamagara abazimu b'iwacu bose umugabo nshaka baragenda bamunzanira, kubera yuko imiti ashobora kuba mfite iyo afite iruti yanjye. Ndamubwira nanjye abazimu b'iwacu rero mbwira nabahamagara gute. Ndangije arambwira ati ukuntu wabahamagara, ufata inkono y'itabi ukajya kuyicurisha, ariyo guhamagara abagabo, ubwo ari y'abagabo gusa, ubwo bafite icyo bashyiraho. Ndagenda inkono ndayizana, nzana umushandiko w'igikamba ndayuzana nyine, aratangira aranyigisha uko bahamagara mu Kigande babita kuzuguka. Ambwira ugomba kuvuga nimba muri Abasindi n'Abagesera, ukabahamagara ati Abasindi, Abagesera mwese mubyuke, ndashaka umugabo runaka, ndashaka undi runaka, kandi umeze gutya na gutya. Ndabitangira numva ari byiza nyine nkabigenza gutyo. Igihe kigeze rero rimwe bwa nyuma nza guhamagara, mpamagaye mbimazemo nk'ukwezi mpamagara, kuko buri munsi nabyukaga saa 10 nkabanywera nyine abo bazimu, nkabanywera itabi. Noneho saa 10 mbyutse mama nkize ku nkono, hari n'utundi duti bashyiragamo, kizemo mpamagaye numva mbona inkoni imbere yanjye iri kwizunguza nk'umuriro, izihamagara ivuga ngo mwana wanjye gatatu. Icyo ntago ari cyo nagushigarije, wibuka uryamye kuri wa mugezi icyo wambwiye si icyo. Ubwo nyine mbyumva ko ari Imana, kuko n'ubundi yajyaga iryo jwi ryajyaga ari insanga, naba ngiye nko gusambana, naba ngiye nkahe bavuga ati uyu munsi baragukubita ushatse wasubira aha, nsanzwe ndizi ndenda ivuga ni kagira utenyoko kwa kundi, ibyo ntago bikureba. Baruvuze ngo uyu munsi baragukubita, ubwo ni nk'uburyo cyangwa se n'ingorane wagenda guhura nazo. Babari utubwire kuri izo ngorane, se nk'ize wagiye uhura nazo mu gihe uri muri ubwo buzima. Nkanjye nakundaga kwiba cyane, urumva narakubitwaga cyane, kandi nkasinda cyane, nkakubitwa cyane, nkafungwa. None iyo byabaga bikomeye rero ntibyambuzaga n'ubundi gutabaza Imana, nubwo byabaga bimeze gutyo. Ariko noneho uwo munsi numvise ryajwe rivuga ngo si icyo nagusigarije, nkavuga nikagira utenyoka, ubu ntabwo nabisubiramo, mba numva binteye isoni, atari n'iby'umunwa wanjye ugomba kuvuga. Njambwira ati uyu munsi bahamagare, uyu munsi uri guhamagara araza, abandi barabona amafaranga wowe ntayo bari buguhe, uwundi uri bubone uramubona nk'uko ubishaka, ariko ninjye uri bumukwikurireho, kubera yuko ni wowe uri bunyihamagarire nubwo unyirukanye. Ndavuga ngo ibyo birakureba. Ndangije narabikoze, bigeze nka saa 4 mbirangije ibyo ngibyo. Umusore nashakaga yari atuye hepfo, nari ntuye ahantu hitwa Ruwafu Makingi Kampala, imbere neza y'umugabo witwa Ragati. Araza kundeba, arampamagara, banyitaga ngo Umunyarwanda, ati ngwino nkubwire. Ndagenda, amajije kugenda nkora ibyo nkora nyine byose ndamushimisha nk'uko nyine ngomba kubigenza, ariko nta n'igiceri cya 5 yampaye, yewe we nta n'inzoga yampaye. Arangije ndamubwira ni mama amafaranga, arangije arambwira ngo nagavunje, ngo araza kuza kundeba ngo angiye kungurira imyenda n'ibintu byose nshaka. So ndangije ndamubwira ngo noneho kubera ko hari muri weekend, ndamubwira ngo uzaze kundeba ejo aribwo tujyana. Ubwo naragiye ngeze Kampala mu mujyi, umuhinda aza kuntereta, yambwiraga igiswahili nyine nababwiye ko nge nize mu wa mbere honyine. Aje kuntereta, urumva yamvugishaga mu giswahili, nkagenda mbyumva nyine by'uburara, ntago wabura uko wirwanaho. Ngiye kubona mbona imodoka nziza iparitse imbere yanjye, havamo umusore mwiza cyane muremure, azambwira ati nakubonye wowe uri mwene wacu, haguruka umobere. Ubwo nyine nanjye narahagurutse, ndavuga yewe mbega uko nari byiza, ndamuhobera. Amajije kumuhobera, umusore yarahita mfata ukuboko anyinjiza muri bare, kuko twe twicaye ahantu hanze ho gato. Arambwira ati ikintu cyose ushaka cyose baguhe, kuko nge nakundaga inzoga zikaze cyane. Yari umusore nyine wiyubashye.
arangije aranshuka ati mbo ubwo hari habaye nka saa sita ati tugende nkwereke buwate nziza mbona igipangu yarigize kirikingura kuko nye nta muntu nabonye mbona nyinjize mu gipangu afashe ukuboko ati tugende mu nzu ndabubwire se kunzanye mu rugo hari ibyo twavuganye ati vayo icyo ushaka si amafaranga ndayaguha dutangira kurwana anyinjiza mu nzu kuko yari afite imbaraga nyinshi cyane twararwanye nakundaga kurwana cyane kandi pe imbaraga zo nari nzifite nanjye sinzi uko byagendaga turarwana hahandi bigeze aho ngiye gupfa fata umusego wawukira hejuru noneho ndangije ndavuga ni Mana yo mu ijuru we ntabara ndangije ndongera ngo Mana yo mu Rwanda we ntabara kuko nta Mana ihari ndavuga ngo Mana wankuye kuri wa mugezi we ongera unkorera igitangaza nk'icyo wankoreye cya gihe numva ryajwi rirambajije ngo nagukoreye igitangaza bigenze gute narakubwiye ngo unkorera igitangaza nk'icyo wakoreye Abisiraheli nzagushima rirangije rirambaza ngo noneho uyu munsi ntinyigukorera uzakora iki ndavuga ngo nabwo nzagushima rirangije ambwira ngo sinshaka kuzanshima ahubwo ndashaka kuzankorera ndavuga ngo yego nzagukorera ako kanya nagiye kubona pe mbona abantu bameze nk'abamansera mbona bamanutse mu kirere mbona baraje barakomanze we yagiye kureba abantu bakomanze igipangu cyari kirekire nagiye kubona mbona ngeze hanze urumva imyenda inkweto ishakoshi ibintu byose nari mbisize mu nzu kandi nyine urumva nari nambaye ubusa nk'indaya nyine ndagenda njye ni ahantu ntayinzi nk'uko waba uri Gitarama kandi uri kugiremera aho ngaho nari nzi Rubafu Makingi izina ryaho nari nzi hari bare yari ihari yitwa Donivari nk'uko waba hano hepfo uzi ngo hari akabari wenda hitwa kuri Sikoro ukaba uvuga ngo ndajya kuri Sikoro gusa urumva byabaga ari ikibazo ndangije mpagarara hanze ubwo habaye nka saa 9 z'ijoro twararwanye bigera saa 9 z'ijoro noneho nkabange ndi mu Rwanda nubwo nari indaya nagiraga muri nge navukanye kamere yo kugira impuhwe nkakunda gucumbikira abantu ikindi nkakunda gufasha abantu basa nabi nababona nk'aba bantu bameze nk'abasazi mu muhanda nkabafata nkajya kuboza cyangwa nkatanga nk'amafaranga bakaboza nkabagurira imyenda ndangije ndavuga ngo Mana ko nacumbikiye abantu benshi ngewe mbuze umuntu wancumbikira ryajwi rirambwira ngo gumaho umuntu wese ukujyana nubundi nawe arajya kugukora nk'ibyo yaragiye kugukorera ngiye kubona mbona haciyeho mu gitondo kare nakomeje kuhahagarara hakaza abasekirite ngo bajye kugira nka byanga bajye kuncumbikira ndamubwira ngo ndajya Donivari ati hagarara aho ngaho urabona ukujyana imodoka iraza iyaje ya mbere ninjiyemo kandi nta mafaranga mfite ngezeyo ngo mwishyure ndavuga nta mafaranga mfite ngeze Kampala mu mujyi bakajya bambaza ngo uragawa urajya hehe ndavuga ngewe ndajya Donivari nta kindi sinari nyibuka Rubafu sinari nyibuka Makingi sinzi umwe yabivuze ati izi ni za ndayi kuko ahantu hose nari bisebe nabyimbye izi ni za ndaya z'inyarwanda sinzi impamvu batayishe nubwo nari mubi nyine kuko nzi ko imorero hafi kandi kuko yambwiye ko inkunda ndavuga ngo nimba unkunda rero ngaho mitike nimanukira iwacu mu cyaro aho kwa basaza banjye nyine na mama wabo ambwira ngo ntabwo nshaka kujya muri kiriya cyaro ahubwo ndashaka ko ujya mu Rwanda ashaririye ubuzima bukomeye cyane yaratubwiye uburyo yagiye ahura n'abapfumu ese ubwo buzima bwari bumeze buti dusangize kuri ayo mateka muri urwo rugendo rwose urakoze ngewe uburyo nahuraga n'abapfumu ntabwo nge nabaga ngiye kuroguza ahubwo impamvu abapfumu nakundanaga nabo nuko bankundaga kandi bo bampaga amafaranga ngiye kuko nge nakundaga amafaranga cyambere nakundaga kurya neza nkakunda kwambara neza nkakunda gusa neza abo bapfumu rero bakanshyira amafaranga menshi mbagezeho bose batangira kundwanira kavuga ati ninge wamugutanze undi nirongeye wamugutanze umwe ndamubwira ngo wowe singe wawe iyo ndi muri kariya kazu kawe unjyana mu kazu kawe nkabona njyamanye n'inzoka nariko nawe unjyana kuri ruriya rutare nawe nkabona iyo tujyaye nkabona urinka
ni kandi mwese yo mbavuyeho ni mwese ndabaretse nako nigiriye ku wundi mupfumu baruta wese mfite mu Rwanda wo ku Gikongoro niwe nigiriyeho n'ubundi nawe ashaka kungira umugore w'icyo mpfa nawe nuko afite abagore benshi nariko ndapfa kugenda ubwo nahise ntaha nahise ntega nta muntu wabizi nahise ntega njya mu Rwanda ngarutse mu Rwanda njya kureba uwo mupfumu amafaranga ya uwo nguwo ku Gikongoro amafaranga yamaye amafaranga 15 kuva uwo munsi natangiye kumera nk'umuntu utangiye gusara noneho ntangira kumva nkajya mbona hari umukecuru akiyamereza hari umukecuru wajya guziyo nabaga ndi guhamagara mbwira ngo abiwacu bapfuye nibazamuke hari umukecuru waje bwa mbere akiza ahita nyinjira mu gutyo ndabibona kambamo uwo mukecuru yabaga yambaye ubusa wa mupfumu wo ku Gikongoro akimara kumpereza ya mafaranga natangiye kubona wa mukecuru atangiye kurira noneho akima ya mafaranga mpita mbona undi musaza nawe angezemo ukunda inzoga cyane n'itabi kandi ubundi nabinywa no kuva uwo munsi ntangira kunywa itabi cyane noneho ubwo numva mbaye noneho nk'umusazi burundu mba nsubiye Uganda mbwira undi mugenzi wanjye hari ahantu ngo ku musozi nk'uko avuga ngo bagiye gusenga ambwira ati vuba tujye gusenga aranjyana ariko tuhageze arambwira ngo ariko izina uri busenge ntuze kuvuga Yesu ndavuga se ubwo ninavuga Yesu biragenda gute ko Yesu nanone nubwo ndi mubi nge nkunda Yesu arambwira ati nuvuga Yesu urapfirayo uwo musozi ntago muzi ntago mpibuka kuko ntago bunahibuka urumva ni Uganda kandi kure atariko nuvayo nutumara iminsi 3 nuvayo ibintu byose ushaka urahita ubibona ngeze kuri uwo musozi rero ngiye nagiye kubona ubwo buri wese afite uko yasengaga ngiye mbona ikintu kimeze nk'indogobe kiraje kirambaza ngo urashaka iki cyakuzanye hano bitavuga ni kwacinara Yesu nubwo byari bimeze gutyo ubwo naherutse nangiye kubona nibona nageze Kampala ndangije rero navuyeyo noneho nkajya mbona mfitemo umuntu w'umusore muri ngewe ushaka amaraso cyane mbona harimo umukobwa ukunda kubyina cyane ubwo naraje ndatangira nyine nshaka kubyina nshaka gusara nkumva ndashaka kubyina gusa mu kabari nkumva nshaka kunywa inzoga gusa nkumva ndashaka kurwana gusa ubwo naraje mita nkumva ijwi rimbwira ngo nintahe ndaza majije kuza kuko ngewe ntago nabivuze cyane nakundaga gushaka ubundi abagabo nashakaga umugabo tukamarana amezi 3 ahita nsohoka nkigendera amezi 3 inje kuko Imana ubwo yari yambwiye ngo nintahe nje kuyikorera nicyo yansabye ndagenda ndabibwira nimba ushaka ko mukorera rero mu mugabo nyimara kuza nahise nshaka umugabo tumarana amezi 7 y'amezi 7 ashize mbona nta mwana ntabwo ndi gusama njya gusenga hariya mu rusengero rw'abadeperi ku mudugudu wa Kumukenke ndagenda niga ku gice ndangije baranyakira ntangira amajije kunyakira mbona wa mugabo ntaga bishaka ko nsenga yari umusiramu mbona ntabishaka mbona atangiye kumfata nabi mitamuvaho ndigendera ariko nkomeza gusenga nkomeje gusenga rero nubwo nari namuvuyeho mu byukuri nari ndi gusenga ariko sinarinze ngo narakijijwe nubwo nari mfite igikapu cy'ibintu by'inzaratsi n'ibirozi n'ibiki byo nakuraga Tanzania muri Kenya Uganda hose byo kwisiga byo gutongera ngo mbona amafaranga n'ibyo kwisiga icyo gikapu cyo ntago nigize nkita naretse inzogaho amezi 5 n'itabi ubwo nari ndi ku mudugudu wa Kumukenke y'amezi 5 nahise mbona undi mugabo ari we turi kumubungubu witwa Rutabandagara Jean Paul muri ayo mezi 5 narasengaga nkasenga ariko nkumva sinzi nkahanurira abantu nkumva ryajwi rimeze nk'umuriro rirambwiye ati genda ugura mu kuriya ndashaka ugenda ugasenga kuriya ubwo cya gikapu hari ahantu nari naragitabye Uganda ariko apana mu Rwanda naragitabye ndaza ntacyo nari mfite yes winjiye mu bundi buzima kuva Nyamata Kigali Kampala
ugarutse mu Rwanda kugira ngo n'ubundi buzima rugiyemo munyemere adusangize ku bundi buzima bwa Gikristo cyangwa uburyo yamenye Imana. Ese wakijije ute? Ninde wakubwirije? Byatewe n'iki kugira ngo ufate inzira y'agakiza? Wabukijijwe ryari? Dusangize kuri ubwo buzima. Njyewe rero nta muntu wari kumbwiriza ubutumwa kuko nari nteye ubwoba mu by'ukuri. Mbere na mbere nk'ubu abantu wenda bazambona, hari benshi nakubise, nibye, natutse, nabo ndabasaba imbabazi. Nk'abapolisi bamfungaga wenda nabo nkabatuka, nabo ndabasaba imbabazi. Ariko umuntu ntasaba imbabazi, ikindi nge nangaga barukore cyane. Abantu ntari busaba imbabazi rwose bo nk'abagabo nafungiranye mu marogi ari abapasiteri, nkabafungiranamo imyenda yabo nkayishyira abagore babo. Bo simbasaba imbabazi, ahubwo bakizwe kuko nkabo ntabwo bari gutuma nkizwa. Nk'abaririmbyi nakingiranaga mu marogi, njyewe iyo namenyaga ko uri umurokore wanjyanye muri rogi ukangurira inzoga uri kunywa fanta, nakubazaga impamvu utari kunywa inzoga. Iyo nabaga hari ababimpishaga, ubwo niyo mahirwe yabo. Ariko iyo nabimenyaga, nk'ubu hari uwo nafashe imyenda ye ari n'umudiyakoni mbizi, nyishyira umugabo wanjye, ndamubwira ni mugabo wanjye, ni dore wa muntu witwa umurokore yari yanjyaniye iyi myenda, uyinshyirira umugore we cyo yimumeye ntazongere kukubeshya ngo ni umurokore. Yari n'umuyobozi w'umudugudu icyo gihe, umudugudu nari ndimo. Nkawe njyewe ntabwo nabasaba imbabazi. Urumva rero njyewe nta muntu wambwirije. Natinye Imana yo yarambwiye ati ndashaka ko nkorera nk'ubwo ndi Uganda ngiye gupfa, ko yari yankijije wa mugabo. Naraje njya sinakizwa, ndangije mbuze uwo ngo umwana njya gusenga aho mu Kumukenke muri ADPR baranyakira. Ariko umwana sinagumanye na wa mugabo, ahubwo narigendeye njya kwishakira uwundi. Uwo wundi niwe mugabo utandukanye n'abagabo bose nashatse, kuko we twahuriye hehe mu rusengero. Ubwo majije gushaka uwo mugabo wundi rero, nagize isoni zo gusubira mu rusengero, nkajya nsenga njyenyine. Ibyo gusenga nkumva ntibirimo, nkajya nywa inzoga, nkanywa n'itabi, nsubira ku nzoga n'itabi ariko nkasenga. Ndangije rero igihe kiragero ndasara, noneho burundu bya bindi byari bindimo byari byaracecetse, mbona birakangutse. Noneho ndasara, umugabo wanjye arambwira ati impamvu bisaze no kutagisenga. Nijoro njyamye Imana irambwira ngo ngiye kugukoresha ku ngufu nimba wanze kunkorera. Ndayibwira ni ntabwo nzakora ku ngufu zawe. Irangije irambwira ngo uzandeka ariko nge sinzakureka. Ndayibwira ni uzankoresha ku ngufu sinzabyemera. Nijoro mvuye mu kabari ndi kunywa itabi gutya, mpura n'umudamu gutya yaratwite ari gutaka cyane. Ndamubwira madawa baye iki? Ati kwa muganga banyirukanye Kinyinya. Ati none ndavuga nireka ngusengere, kandi nasinze. Ndamusengera ku kanyo umwana yahisaza, mujyana kwa muganga, ndamuherekeza. Muganga amubaza ngo bigenze bite? Ati umukozi w'Imana aransengeye kandi umusinzi. Ubwo n'abandi barimo kwa muganga ndagenda ndababyinisha, kuko nge nkunda kubyina. Ndababyinisha cyane, bose barabyara bataha. Bukeye mu gitondo abagabo bamerekeje, numva barakomanze. Ngiye gusoma icupa gutya rya Primus, numva barakomanze. Umugabo wanjye arasohoka ati bite? Ati turashaka umukozi w'Imana. Araseka, mpita nsohoka nirukanka ngo atabaneza. Murashaka iki? Ngo twe tukuzaniye umurwayi ngo umusengere. Noneho nangira ngasengera abantu ariko ntabishaka. Atari uko mbishaka, atari uko nshaka gukizwa. Nongeye kubona mbona abantu babaye benshi. Hariya Kinyinya, nkabasengera, nkabazamura mu misozi, nkabajyana, nkasenga, tugasenga. Mbona ni benshi, bo simbibereke, ariko nkabwira Imana ni njyewe ibi ntago mbishaka. Noneho ndyamye nijoro ndi kuvuga ngo ibi ntago mbishaka, Imana ihitimo indirimbo ndyamye, kuko njye ubundi ndi umuhanzi, mpimba ndyamye gutya icyo Imana ishaka kumbwira, ikimbwira mu ndirimbo. Numva ku kanya hajemo indirimbo ivuga ngo umwubatsi mwiza yubatse inzu nziza, ashyiramo abakozi abaha ubutunzi. Ubwo urumva yitwa ubwo umwubatsi. Ndagenda abo bantu ndayibigisha, ndavuga ni Imana aba bantu ngiye kubashyira pasiteri. Ndabashyira pasiteri wanjye wambatije wo mu Bugesera, Kumukenkeho ntabwo nabajyanayo muri ADPR, ndabashyira babatisita.
dufata imodoka kwa Steri mbajyana, ndabatuma ndavuga nzabazanira abantu bakishijwe turi kumwe, ndabajyana mbagejejeyo. Pasiteri aza kunsura Kinyinya arambwira ati aba bantu rero tugomba gushaka umupasiteri wo kugufasha mukakomeza mukabayobora. Ndavuga ngewe nyobora abantu se nababwiye ko nshaka gusengana n'abantu, ndavuga ngiye gusengana n'abantu biragoye ntago nabivamo. Ati nuko bimeze kuko Imana niko yabishatse. Pasiteri amajije kugenda rero hejo nahise mpanga kugenda kubasiga babana. Nyamara gupanga kubasiga ya nkoni yaka nk'umuro yahise imbwira ngo uko bataye ibyo wabasengeye byose bikakuvamo, byose bikabavamo, byose bizahita bikuzaho. Ibyo wavuze byose, abakene wasengeye, abushomeri, byose birita bisa bikwirungiye. Ngayibwira ngo nushaka unyice n'ubundi. Arambwira ati ntago nkwica ahubwo uzifuza gupfa uzabibora. Koko pasiteri agiye bukeye nahise ngurisha akabati, ngurisha intebe, ngurisha ibintu byose. Ndangije umugabo ndamuhamagara ndabwira ni ngiye nagurishije ibintu ndimutse, ngiye ibintu byo kuyobora abantu, gusengesha abantu ntago mbishaka. Nahise njya ahantu Kagugu, ahantu hitwa Ciciniya. Nagezeyo kuko nkigera Ciciniya natangiye kuba umusazi, ntangira gusara, ntangira kunywa inzoga, ntangira kurwana cyane. Abantu bose ntangira nkajya mbona bapfuye bose, nkatangira kubona uko mama yapfuye, uko papa yapfuye. Mbese ntangira gusara cyane, nkajya nkubita abantu. Noneho wa musore yashaka amaraso nabura uwo nyamena nkakubita umugabo wanjye icyuma cyangwa mutera ivide. Amaraso yava wa musore agatuza akanywa. Nabona umuntu hafi nkaba ari we nkubita. Nabura uwo nkubita nkajya nko ku nzu z'ibirahure nkakubita, cyangwa ibirahure bishinze nkakubita mpaka njyewe mvuye amaraso. Ubu ngubu nagiraga inkovu nyinshi cyane bisebeye, ariko ndabona Yesu yarazisibanganyije. Urabona hari zigaragara n'izitagaragara, nkuko n'amatatuwaje menshi nari mfite ku mubiri wanjye amwe yagiye asibama, wenda n'ayatarasibama wenda Imana nibishaka nayo azasibama. Mbaho muri ubwo buzima. Noneho ntangira gusara nkambara ubusa nkuko Imana yari yarabimbwiye. Ntangira noneho kujya mpfa nkahwera, ubundi napfaga 3 mu kwezi, nkahekenya ururimi. Ubu ururimi rwanjye rwahoraga rujejeta. Umuti warwo wabaga itabi n'inzoga. Ndangije umugabo wanjye twahuye we afite ingeso iwabo bakuze bakunda abapfumu. Nta mupfumu n'umwe wa muri iki gihugu atajyagaho ngo agiye kunjyacakira umuti. Noneho nge yambwira ngo agiye kunzanira umuti, nkamubwira ni ngewe ntago ndi bugeyo, n'ubundi narapfuye ndabizi ni Imana, n'ubundi nzapfa. Abapfumu bose agezeho ntibagire icyo bamumarira, ahubwo yaza noneho agasanga wenda ndi muri gereza. Nge ntanyera gutabara zankoragaho, Pandagari niyo yazaga kuntwara, kandi bantwaraga nambaye ubusa butaraga. Ibyo bintu iyo mbitekereje niho iriya ndirimbo ngo iyo ntekereje neza Yesu yangiriye, nanjye numva mbura ukuntu mbigenza. Mu by'ukuri natekereza ukuntu nambaraga ubusa, abana banjye bose bakandeba ubusa, n'abandi mfite akana kitwa Nyoni niko konyine kari karanze kundeka. Iyo kabonaga icyo gihe napfuye cyangwa se nambaye ubusa, ko karariraga cyane kakavuga ngo yacyuwe ngwino kije mama. Ariko nk'abandi bana banjye bose ntago bajyaga bavuga ko ndi nyina, bitewe n'ubwo buzima ukuntu nari meze, ukuntu nabagaho. Niyo mpamvu iyo mbitekereje numva mbuze uko mbigenza, nkavuga ngo Yesu ushimwe. Birumvikana bwari ubuzima bugoye, ariko waje kumenya Imana. Ubuzima bwo kubohoka cyangwa se bwo kuva muri ubwo buzima bw'ibyaha bwagenze biti dusangiza. Ukuntu byagenze rero, umugabo yaje kubona umupfumu wa Tanzania amuca amafaranga, bamubwira ko ikintu kizankiza ari ihene y'ibara rimwe n'amashuka 3 y'umweru n'amagi 3 yavuye muri Tanganyika. Amwohereza amafaranga nyine kugira ngo abimukorere. Ko mfite umugabo wemeye ibyo byose, nari naragurishije imyenda yose, nta n'isahani. Icyo yaguraga cyose n'imyenda y'umwana. Nk'ubu nk'ikigoma mfite cyanyuma ndumva nafande wakimaye kuri polisi banzaniye umwana, nta n'ikintu mfite cyo kumutwaramo. Gusa
abapolisi ba Kagugu Imana ibaha umugisha narabatukaga nkabakubita bakabaye kuba wenda baranandashe ariko Imana ibaha umugisha kuba baranyihanganiraga rwose nabi Imana ibamera umugisha kandi ndabasaba n'imbabazi ibyo nabatutse byose Imana ibaha umugisha kuba baranyihanganiye. Icyo gihe rero cyarageze angiye kunjyana ngejeje Nyabugogo ngewe ndagucika ndavuga ningiye kugwa iwacu mu Bugesera kuko n'ubundi ndabizi sinzakira. Imana yambwiye ko nzifuza gupfa nkabibura. Ngeze mu Bugesera rero nari mvuye mu kabari naraye muri boîte kuko nyine nahoraga mu kabari. Ngeze mu nzu ari nka saa 8 numva ijwi rimpamagare mu gikuta arambwira ngo mwana wanjye ndagukunda ariko wowe ntabwo ubizi. Ndasohoka nari mfashe itabi nari mvuye kurigura ndeba umuntu ndamubura numva nanone mu nzu. Ngeze mu nzu mu cyumba mbona televiziyo ku gikuta nini akazu nari ndimo umugabo yari yaje kunkodeshereza kuko namubwiye ko ntazagaruka i Kigali. Rumara nsigaye mba ngenyine abana baba nari nagiye ngenyine najyanye n'umwana umwe mutoya nonsaga. Ku gikuta mbonaho televiziyo nini cyane iri kumbwira ngo reba ukuntu wavutse. Ndeba ukuntu navutse, ndeba ukuntu nagendaga mu ikarito, ndeba ahantu inzuki zandiye simpfe. Iryo bikaba nk'umuntu umuntu ajya asobanura kuri televiziyo ataha wari wapfuye dore nk'iki gihe yarapfuye zayiriye wowe ntiwapfura umwana. Ndeba ahantu naguye mu ruzi kera ndi umwana nagiye kwa masenge ahantu hitwa Rugeyo. Ndeba aho ku ruzi narahapfuriye ngo nazirya abandi bantu nge nkahasigara. Ndeba abagabo bose bashatse kunyica n'abapfumu. Ngenda ndeba ibyo bintu byose yaje yambwira ngo ariko noneho reba ukuntu ugiye gupfa kubera ko ukuntu nari nsigaye meze. Mbona umugabo azanye ikiganza usa n'umukara ashyize mu nda yanjye acishije hasi akururamo ibyo mu nda byose biragwa. Ati none reba urupfu ugiye gupfa. Kuwa munsi naravuze ngo Mana ndabibonye mbonye neza wangiriye. Ndavuga ngo kuva uyu munsi kuva iyi tariki nta mahirwe ya nyuma mvuga neza wangiriye kuko mbonye ko wangiriye neza. Mbonye yuko wangiriye neza. Kuva uwo munsi nasohokanye rya tabi ndivungagura gutya ndavuga ngo ubwo cya gikapu cya bya birozi narakigaruye ngifite. Ndavuga ngo umva abona tutse abona agize urumva ngi umudugudu wose nageragamo ntabwo babaga bakiryama. Abona tutse na mudugudu ndamubwira nimva birarangiye ntabwo nzongera ndakijijwe kuva uyu munsi. Baravuga tumva wa musazi urumva banyitaga mu mabarasita ati mama barasita birajaguye. Kuva uwo munsi sinongeye kunywa iyo nzoga, kuva uwo munsi sinongeye kurwana, kuva uwo munsi ntibyageze. Ndangije njya mu rusengero. Ngiye mu rusengero urumva urusengero ninjiye mu bagize ubwoba. Ndangije ndasenga ndavuga ngo ndihanye. Hashize amezi 3 rero ntangira kwibuka ko amasambu abaho. Ntago nari nzi by'amasambu ubundi ubwo buzima bubaho ntago natekerezaga amasambu. Ndangije sinzi ukuntu nabaje mukuru wanjye by'amasambu numva kameri irazamutse. Gera mukuru wanjye umwe izamutse numva umujinya uraje. Nkigira umujinya mpita mbona wa musore wanywaga amaraso muri nge yari yaravuyemo mureba mbona agiye hano iruhande rwanjye. Mbona wa mukecuru wasaraga kambara ubusa mbona nawe agiye hano iruhande rwanjye. Muri ako kanya bakigera imbere yanjye numvise bambwira ngo mwice. We n'undi mukobwa babaga bakundana yitwa Musabire. Nahise njya kugura icyuma ndavuga ni Musabire ndamwica. Mukuru wanjye nawe mita ntuma essence ndavuga ngo nawe ndamutwikira mu nzu dupfane. Ndangije ku kanya pasiteri wanjye yahise aza kunsura kuko Imana imumugisha cyakora nubwo ndi mubi Imana imumpera umugisha ntabwo yandetse. Aza kunsura muri ako kanya kuko yabimenye ko nabwiye nawe mukuru wanjye nitotomye nagize umujinya. Atumeze gute ndamubwira nuko meze kose ni gukizwa ndabona bitoroshye. Arangije anyibutsa indirimbo nari maze iminsi baririmbiye nayihimbye arayinyibutsa. Anyibutsa ibindi namubwiye ukuntu Satani yambwiye ngo ninjya mu rusengero azanyica.
anyibutsa ukuntu namubwiye ko Satani yambwiye ngo sinkavuga izina ry'uriya mugabo Yesu riramutwika, we ntabwo avuga Yesu, arabinyibutsa. Ndangije anyibutsa imirongo yo muri Bibiliya namubwiye, ukuntu naguze Bibiliya sinabibabwiye, nagiye Cadillac, ndangije Cadillac ndi kubyina, numvira Imana irambwiye ngo ntabwo nshaka kusambana, ndabona nimba udashaka kusambana, nazanye amafaranga yanjye hano, none yansubiza 5,000. Ambwira ati ngiye kuyagusubiza ariko ejo uzajye kuyagura Bibiliya. Ese ndagura Bibiliya nzi gusoma, uzagenda uyigure. Ndavuga ngo yandi ijwi rirambwira ngo ujya muri wese. Ndangije kujya muri wese ndi Cadillac ndayabona, ambwira ngo uhite ujya kugura Bibiliya mu mujyi. Icyo gihe yaguraga nayiguze igura 4,500. Nasomye mu nzozi, nanjye sinzi ukuntu namenye gusoma, nararyamye mbona ndi gusoma ijambo rya mbere nasomye muri Bibiliya ni Ibyahishuwe ibice 22 guhera ku murongo wa 12 kugeza kwa 15. Uwundi murongo nasomye ubwo hari mu nzozi ni Zaburi igice cya mbere umurongo guhera ku murongo, icyo gice cyose cya 5 ndagisoma mu nzozi. Nkangutse ahantu nabumbuye hambere sumbaza ukuntu nahise masoma ni Yohana ibice 4 Yesu ahura n'umusamariyakazi. Izo nkuru ndazisoma ndasara cyane, burya nzi gusoma Bibiliya. Nyine ntangira gutya. Izindi nkuru nasomye za kabiri nabumbuyeho ni za nkuru za wa mugore Yesu amukiza bari bagiye kumwicisha amabuye. Numva nkunze Bibiliya cyane, pasiteri agenda binyibutsa. None uko abinyibutsa nkumva wa mugabo wambaye ubusa aragiye, uko abinyibutsa numva wa mugore aragiye. Mita numva mpinze umushyitsi cyane, aransengera, akimara kunsengera mita mubwira ni pasiteri we uzi ko naguze icyuma cyo kwica mu nsabire, ni pasiteri we uzi ko natumye essence yo kugera, ariko nubwo bari bayibwiye ngo bayibuze nari ngiye kujya nayo kwishaka. Urukitubwira ubuzima bwawe, uburyo wahinduriye izina n'uburyo wamenye Imana, utangiye kwinjira mu buzima bwo kumenya Imana no gusenga. Waratubwira uburyo wahuye na pasiteri, muri ubwo buryo byari bimeze bite? Tubwire se pasiteri yakuganirizaga iki icyo gihe? Pasiteri icyo yanganirizaga nari mubwiye ni ko mbona gukizwa bitoroshye, bingora mbigerageza bikanga, bimeze gute? Atangira kunsomera imirongo myinshi yo muri Bibiliya, atangira kunyibutsa ibyo namubwiye Imana yagiye imbwira byose, nanjye numva ndakomeye, aribwo nahinduraga ubuzima. Kuva icyo gihe ntangira gusenga ndishyizeho umwanya, kuko icyo gihe pasiteri akimara kumusengera nahise mubwira iki cyuma kijyane ntazakibona ahangaha, nkibuka icyo ngiye kugikoresha. Akimara kugenda Imana irambwira ngo nifate amasengesho y'iminsi 2. Ndayibaza nese ndasengera iki? Irambwira ngo senga usaba ubushuti bwo kuba inshuti y'Imana. Ya minsi 2 nyirangije amasengesho, ikintu Imana yambwiye nakangutse yamaye indirimbo ivuga ngo umuntu ukoresha amazi atavomye si kimwe n'uyakoresha yayavomye. Harimo ijambo rivuga ngo Imana ntikora yirukanka nka Satani. Harimo ijambo rivuga ngo nta mwana uvuka ngo ahite amera amenyo, kandi ntabwo wasarura aho utabibye. Nangira gusenga ro kuva icyo gihe nkunda gusenga, ubuzima bwanjye no gusenga. Intambara zo ntabwo zabura mu buzima, ariko ikije cyose no gusenga. Icyo shimira Imana cyane rero ubu ngubu nge magaza ahangaha, sinyiri mama w'abarasita. Kuba yarampaye umugabo unyihanganira, aho abantu bose basabiraga ngo mpfe, ariko we ntabwo yigize ansabira ngo mpfe, ahubwo yakomezaga kunyihanganira. Icyo nshimira Imana kuba ntacyambara ubusa, ngo nambara ubusa mu muhanda, kuba abana bose basigaye bankunda nkaba mbana n'abana, kuba abantu bose barasabaga ngo mpfe, ubu nkaba ndiho, sinkisara, sinkirwana, ikindi sinkipfa nishwe n'abadayimoni ngo nkorane ibisebe bijejeta ku rurimi, ariko nta kindi mbikuraho no gusenga. Icyo Imana ishaka kumbwira ikimbwira mu ndirimbo. Nk'ejo bundi yanciye umugani, rambwira ngo yarabimaye nyine, ariko ubwo nanjye ureka nanjye ngugucire. Mureke mbacire umugani ugana kariho gahora kaburira abo gakunda.
ugateza amatwi agatoramo imbuto y'urukundo, ariko ugateye umugongo agatoramo umugayo. Ese nshuti yanjye urashaka kumva uwo mugani? Umbabarire uba umwana mwiza. Habayeho umugabo witwaga Rukundo, afite abana 4 b'abasore kandi beza bafite imbaraga. Arangije arababwira ati bana banjye, dore ndashaje ariko mwe muri abasore, mfite imbuto hano kandi mfite amasuka 4 nabasigiye. Buri wese afata isambu ye kandi undi afate imbuto atere, kandi buri wese niyeza azampamagare ndebe ibyo yahinze uko bimeze. Uwa mbere yaraje afata imbuto yishimye n'isuka n'umurima, uwa kabiri afata imbuto yishimye, uwa gatatu afata imbuto yishimye, uwa kane ahageze aramubwira ati papa reka ngiye ibyo ntago nabishobora, ibyo sinzabishobora. Aramubwira ati none se mwana wanjye uzabaho gute nudakora kutazabaho? Ati nge nzabaho, mayibobo zose se nizibaho? Arangije wa mwana arigendera, aravuga ati kambika isuka yanjye n'imbuto yanjye, ubwo wenda nzabyihera abandi kuko byanze, cyane ubikunda uzaza mbiguhe. Babandi bose babiri bagiye guhinga, uwundi afata imbuto n'isuka arabihisha mu gisambu. Imbuto imiswi irayirya n'isuka abandi barayitorera. Uwundi arahinga aratera, n'uwundi aratera. Barangije umwe akabagara buri munsi, undi yanga kubagara. Birarengerwa, ihene ziraza ziririshiriza nk'ibyatsi byose n'inka, ubutaka busigara gutyo. Urumva n'isuka yararangije kuyinywera, byararangiye. Arangije wa undi wejeje atumira se ati papa vayo urebe narahinze, isaraza cyane. Nta bukwe rero butagira umushungerezi. Abaje gusungera hajemo na babandi bavandimwe ba wa undi bafatanye imbuto, na wa undi utarigize ufata imbuto, nicyo kibabaje. Papa waba birebye Rukundo arareba aravuga ngo ubuse koko uriya mwana wanjye ko yanze guhinga, bariya bagafata isuka n'imbuto ngo bajye guhinga, bakaba nabo basa nawe, ahubwo nkaba mbona aribo bamurusha gusa nabi, n'inzara bafite nkabona bayibarusha. Biriya ni ukubera iki imbuto yanjye nayibahereye iki? Ahita abwira wa undi wamutumiye ati mwana wanjye mbabarira utarahinze umwinjije, ariko abandi basohore. Uriya ni umugaburira ukamwoza kumva ni byiza, wenda nawe arumva ko biryoshye, nawe afata isuka ahinge. Afata wa undi aramuzana amushyira mu nzu, aramwoza amuha ibyo kurya. Umwana arangije avuze induru ati papa wanjye we, ati ni ibi bintu byiza wanyifurizaga, none nuko bimeze ukaba ungiriye nimukamaho. Kuva uyu munsi papa, iyi tariki mpisuka n'imbuto nanjye nge guhinga. Umubyeyi arishima, wa mwana aragenda arahinga, agenda azana za mayibobo zose bari kumwe. Barangije barahinga. Kuva ubwo umwana aba inshuti na se. Wowe rero waba uri mu rusengero ukaba uri umukozi w'Imana, ukaba wumvishe uyu mugani, uyu mukirisitu ukaba uri umukirisitu mwiza, ibyo ukora mu rusengero ukabikora no hanze, Imana ikwishimire nk'uko yishimiye uwo muhungu wahinze akeza. Ariko nimba ituro ryishimwe, pasiteri yaza kugusura ukamwereka ko uri mwiza, ariko abaturanyi bandi baza kugusura ukabereka ko uri babi, ubwo ni wowe wa wundi wahinze ariko ukanga kubagara. Baza kukwaka amafaranga y'umutekano ati mwambwa mwe muranyishyuza umutekano, sinsenga Imana ntindinda. Bakubwira ati njya mu nama, ati rega njyewe ngiye mu masengesho. Bakubwira ati jya mu muganda, ese mbakorera umuganda nanjye ndawukora ku rusengero. Ariko wibuke neza yuko Yesu yaravuze ngo iby'Imana mu bihe by'Imana, ibya Kayisari mu bihe Kayisari. Ikindi ngo twumvire abatuyobora. Wowe rero waba uri gukora gutyo, umenye ko ari wowe uri gukora imirimo yawe, ariko ntuyibagarire ukazapfa nabi. Wowe rero mukirisitu uba mu rusengero, hari abakirisitu benshi baba mu rusengero, ukaba utamubaza ngo ese mwasomye, akakubwira ngo gusa nafashijwe, ahubwo akabaho ahora avuga ngo runaka wabonye ukuntu yari yaberewe, runaka wabonye nubwo ameze kuriya, shanagezi iwe yewe ni umupfu yewe. Icyo kikaba ari cyo kibabesha mu rusengero. Ubwo rero wa wundi wa mwana wanze guhinga ni nkangi w'umukiza Laurence nari maraya,
Yesu akandeba akangerera impuhwe, ngewe wari umusazi, ngewe wicwaga n'abadayimoni, ngewe buri muntu wese yabonaga ko ntashobora kugira aka kanya nkaba ndi kubwira n'abandi b'indaya bose nk'abagenzi banjye bose nahaga ya miti. Iriya miti nta kimaze kuko murabona ko nanjye nta buzima nari mfite, ariko nkabwira ababyeyi nahaga imiti kandi bajya mu rusengero, abo bo nkababwira yuko ubwo bari guhinga kandi ntacyo bahingira, sinjya wayahahira umugani. Wow, mwumvise ubuhamya bukomeye cyane, mwumvise amashimwe ukuntu Imana agiye mugirira neza, ukuntu Imana agiye mukura mu byaha, akaba yatangiye gukorera Imana. Ngira ngo dusoza tugana ku musozo, dusangize gatoya mu minota itarenze 2 uburyo watangiye gukorera Imana. Ese uri gusengera hehe? Ese kugeza amaginga ya ubanye gute n'Imana? Duho ubuhamya gatoya. Njyewe murakoze, akazi uko nkorera Imana uko ibishaka, njye si uko mbishaka. Nkunda gusenga kubera ko ntasenze n'ubundi nakongera nkanirwa n'abadayimoni, kuko nta kindi nasanze kirukana abadayimoni. Sengera mu babatisita Aiberi ku Gahembe, niho nsengera. Nkunda gusenga, ndi umuririmbyi, gusa ndirimba ku giti cyanjye, ndi umuhanzi. Wenda nubwo Imana nibishaka yizima, nanjye nzajya muri studio nk'abandi, kuko nkunda kuririmba cyane. Ikintu nkunda cyane mu murimo w'Imana, nkunda kuririmba, nkakunda kubyinira Imana, nkakunda gusenga. Ibyo bintu nibyo nkunda. Imana ibahumugisha. Imana ibahumugisha. Bwari ubuhamya burebure cyane ariko kandi bushimishije. Yahinduriye izina, ava kwitwa mama w'abarasta, ubu ni umukozi w'Imana. Nawe uyu munsi ubuzima bwawe bwahinduka. Ahari waba ukiri mu buzima budashimishije Imana, ariko nyuma y'ubuhamya wafata icyemezo. Imana igumugisha cyane kuba wahisemo kumva ubuhamya ugakurikira Ihumure TV. Nje yari tuyishimira Raymond n'umukiza Laurence. Imana yagiriye neza. Ntiwibagirwe gukora subscribe. Bye. Imana ibahumugisha.